So guys, twakomeje na Coasage part 2. Ubushize video iheruka mperutse kubakorera nabakoreye uburyo creating account muri OKX exchange. Iyo wagezemo haba hari ibice bibiri. Hari exchange hakaba na web3. Hari nuri busange hano kuri web3 hariho wallet. So, part 2 tugiye creatinga OKX wallet. Ikintu turi bukore ni iki? Aha ni ku ruhande rwa exchange twarayisoje, tuje hano kuri uru ruhande rwa OKX wallet cyangwa web3 turahita dukoraho. Dutegereze. So hano barahita batubwira ngo on chain, n chain, wallet, trade, NFT and dApp. Batubwire ngo create wallet cyangwa import wallet. Utu tuntu tubiri tutumenye. Import wallet ni igihe tuvuge Coasage uyitangira wayitangiriye muri MetaMask, kandi MetaMask uyifungura uribuka ko hari passphrase baguhaye turi kugendana, kandi ushaka ko izo done ari zo ukoresha hano muri iyi wallet, nibwo ukoresha import wallet. Ukagenda ugafata za passphrase wabitse, zimwe wabitse ufungura MetaMask, ukazikopia ukazimportinga mo hano. Ubwo bivuze iki? Wallet yawe ya MetaMask ibisa neza photocopy na wallet ya OKX mu gihe wakoresheje import wallet. Ariko tujyanye n'abantu bashyashya tugiye gucreate new wallet. Urahita ukora hano kuri create wallet. Uhita ukora kuri create now. Allow. Reloading. Hariya banyatse face verification, mukabona hahise higira gutya. Hariya we bagusaba password mu gihe ukoresha Android, ngiye nkoresha iPhone, ugashyiramo password ukahita ukomeza. So aha tugeze bari kumbaza ngo backup your wallet. Hari cloud backup, manual backup. So reka dukore kuri manual backup. Ukoreho. Uhita ukora kuri continue. Make sure your screen is only visible to you. Bari kukubwira ngo making sure ko telefone yawe cyangwa iyi screen ya phone yawe ari wowe uri kuyirebamo gusa, nta wundi uri buyirebe, kuko iyi passphrase ni wowe ugomba kuyireba wenyine. Uhita uvuga ngo I understand. Hano batubwire ngo icya kabiri, store your seed phrase offline. Iyi seed phrase niyo passphrase. Nurangiza usome tuno uhita ukora kuri I understand. Hano barakubwira on the seed phrase cyangwa on the passphrase on the wallet. Iyo passphrase yawe niyo wallet yawe, ntugire n'undi uyereka, nyine niyo wallet yawe. So uhita ukora hano kuri backup phrase. Ahangaha bahise bavivura gutya kuri njyewe nuko nkoresha face ID. Wowe bahita bagusaba password, ugashyiramo password. So bari kutubwira write down the seed phrase cyangwa write down the passphrase. Iyi seed phrase ni nayo passphrase. So ikintu urakora ni ugukora kuri aka kantu kameze nk'ijisho, nugakoraho barahita bayikwereka uyibone, ni iyi ngiyi. So ikintu uhita ukora, uhita ufata agapapuro n'akabiki, ukandika hano rimwe, ukandikaho ijambo bakubwira, kabiri ukandikaho ijambo bakubwira, gatatu ukaryandika, kane ukaryandika, gatanu ukaryandika, gatandatu ukaryandika, karindwi ukaryandika, umunani ukaryandika, cyenda ukaryandika, icumi ukaryandika, 11 ukaryandika, 12 ukaryandika. Screenshot yo ni wayifata ngo bikunde. Ubwo icya mbere ugomba gukora ni ugufata ikaramu n'agapapuro, ukandika rimwe, ukandika ijambo ryo kuri rimwe. Nago rimwe uyishyira kuri kabiri, hoya. Niba ari rimwe urandika n'ijambo ryo kuri rimwe, kabiri wandika ijambo ryo kuri kabiri, gatatu wandika ijambo ryo kuri gatatu, kane wandika ijambo ryo kuri kane, gatanu gutyo gutyo. Iyo ubona ko kanya utabivamo uhita utira telefone mugenzi wawe, kuko iyi passphrase nago kuyirya screenshot bikunda.
ntago bikunda. Nta nubwo baduhaye aho tuyikopiya nabwo ntago bikunda. Uhita ufata telefone ugashyiramo kamera, ukayishyiramo neza, ukayifotora. Ukayifotora kubera iki? Kugira ngo uze kuyandika witonze, cyangwa ako gafoto wafotoye uze kukabika kuri email. So iyo ubirangije uhita ukora kuri continue. Hano bahita bagukoresha akazami kerekana ko iyo passphrase koko wayibitse. Ahambere barakubaza ngo ijambo rya kane muri passphrase yawe ni irihe? Ukaza ukareba muri ya passphrase yawe wafotoye cyangwa ya seed phrase, ukareba kuri kane hari irihe jambo. Waribona ukahita uriselectinga hano. Aha kabiri bakakubaza ngo ijambo rya 10 muri passphrase yawe ni irihe? Ukaza ukarebamo hano hamwe wayifotoreye 10, waribona ukaza ukarihitamo. Ikibazo cya gatatu bakatubaza ijambo rya 11 muri passphrase yawe ni irihe? Ukaza ukareba karibona, ukaza ukariselectinga. Iyo usoje kuyaselectinga ukora done. Aho ngaho wallet yawe ibimaze gufunguka. Ngira ngo murabibona ntago bikomeye. Aha ngaha wallet yawe ibimaze gufunguka neza cyane. Ukahita ukora hano kuri manage crypto, ukahita wandikamo koa. Ngira ngo uhita ubibona ukiyandikamo iyitiza, ukahita ukora hano ku kamenyetso ko guteranya. Hano ibigiye hano muri dashboard yawe. Iyo utahise uyibona hano uhita ukora hano kuri low value asset, kuko ni asset iriho 0, nta kintu na kimwe kiriho. Ugakoraho ukahita uyibona koa yawe ko yaje. Ariko iyo ugiye ushyiraho amakoa menshi, ugenda ukora koa sage uclaiminga ugira koa nyinshi, igeraho ikazamuka ikaza hano hejuru. So guys, nibyo nari mbafitiye uyu munsi. Niba ukunze iyi video, kora like, share and comment. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo tujye tujyana mu yandi ma video. So ikindi ntuzacikwe na video ya gatatu cyangwa part 3 kuri koa zaje. Thank you. Ciao ciao. Hasta la vista.